by'abanyamakuru baje ibibazo bya byakemutse 80% mutubereyo kandi n'ubutumwa mu bugeza no kuyobozi bwaita ikagutsinda umukino ubanza mwarangaje ariko ejo bundi tariki 9 igutsinze ugatwara igikombe uyirusha nk'amanota 13 wabyishimira bingana iki biragoye bo kumva burundi bwa America ko Rayon Sports yatsinda APR kuri ubu ngo biragoye pe biragoye biragoye yabara mwami Yesu tabara tabara barayo barapfuye tabara mwami Yesu tabara Tabara, ojera radie. Ariko baritabiye abantu bashinzwe amarushanwa ministeri federasiyo bazaba igikombe n'abantu bitabiriye kandi bakompase Icyo ni kibazo nago bagitwaye. Nina nanjye nakobajije. Kumbwiye ngo natsinze yanga ya gatatu. Abasiniana ngo ntago bari bahari. Ndese yatwaye igikombe. Bivuze ko rero ngo n'ubu ngubu reyo abakinnyi bose waturondoreye bose bagiye. Bivuze ugiye gukina na reyo rwose jegajega. Bivuze ko ngo reyo ya academy bizima na yegenye. Barimbukire Urete Kagame na Kabarebe Nabagabe Imana yeshimiraga Yemerera Mana Nifanira Peri Mubareyo na Viza Mutuze
mutuze mutuze mbaza mbaza mwaka uta mwaka uta hari umukinyi ubona wakura muri Rayon Sport wagufasha muri ape kuri kwimana nta mukinyi wava muri Rayo wajye mukina mu ntare cyangwa muri academy ya Polar izina ry'Imana na mukinyi n'umutoza umva umutoza afite ibe bikombe narwa tu bretse bamubereke bretse mugire ndagenda cyakugusubiza ndashakugusubiza nime mukinyi wava muri Rayo mbaje gukina mu ntara banze natwe n'iyo twakubajije natwe twakubajije aha ubwo tuvuye kubakinyi n'umutoza wa Rayo ntago yaza ko muhora murira yitwa nde yitwa koko muhora murira ngo Froje ngo simbuza nabi ibyo bya Froje bireke umutoza wa Rayo yitwa nde Froje yesa yitwa n'umutoza wa Rayo yitwa Julien Metti Julien Metti yatoje he ari gutoza Rayo atoza Rayo afite ibikombe bingahe Oya twaje kugitwara ikibazo namwe abanyamakuru ni kimwe twa bikome muri Congo Brazzaville yarabitwaye agito atoza ikipe bita Otoho ibyo nago tubize nago tubize na pover inzira nta muzi kandi yaramutoje afande ngo bari kugwamagara ku cyombo mfata umusubize yesa tango foro yes Fata banzi abareyo here kwa mutwe umanuke mu nzove ufunga ahantu hose imihanda yose y'Kigali abayo ndabona batangiye guteza ikibazo kandi nta bushobozi yesa Patricia funga yesa fatu tuko tuko pamoja kabisa tutafunga wa mwezi kabisa urakoze ruzinga sante I'm sorry.